mucye kabiri yitaba umugore umugabo uharaganzwa ntagira umujinya n'umugore ugasanga yarabyohotseho ashaka ahora mwumva vuba tikarame mugore mwiza utandukira ubusa namuhamagara nabi nabakita batyo tikarame mugore mwiza utandukira ubusa umusore we nabyirwa yubatse urugo yamusaba umukobwa yikundiye ubwo uwo mukobwa bamuzi ngo bazabimenye niko kunyura hirya bajya kwica ubukwe wamukundiye iki ushobora kukuganza akajya kwaka ishemu kabutaye agaciro ka nyiri urugo umuburiye mbona akajya mwima amatwi bigaturuka ku bwiza yamukurikiyeho kabagira ngo uburanga nibwo bugore naho ubuziranenge ntakamenye ko umutima nama atari imisaya ushatse kugata titondeye ibye tumugore anganza biturutse kuki icyo bita kuganzwa yonyi tubuga kubimwereka neza mushatse uburyo amucisha make akajya mwiga umuco ngo bamare nko kubyara n'abana bane aba yamushyikira akajya mutuma inkwi atavoma n'amazi akamuraza ubusa uretse kwihonga nkurubatswemo ndetse n'uwo bahuye akamuyagira ibyeti na mibereho yanjye ubu ntakomeze dore iryo nikora yuko ryankozeho umugore nizane niwungeze ku buce igituma ingeso ngirira zampugije urugo nuko mpinguka naje narwiriwemo tisega tindi sega hinga wari wagiye he naho niriwe hose dore ntahanye inkwi nazagira ngo mubaje nanjye aho yahoze ni wese nyiri umushyashya wari wagiye he tujye umenya se cyobo ntukambaze utyo aho nirirwa hose ubuhashakira iki ko ari kwa mubyara wanjye kwa munyampame umugore ubu nyiri umushyashya ntazi icyo maze ari n'abagabo bandi yigerekeyeho iyo mpingutse iwanjye bateretse inzoga njya kwinjira mu nzu ari nk'icyo mbaza ati wowe ubu turaheje usubire mu rugo haracyariho ibanga mbabwira inshuti ndetse mfashe uyu mwana nganire nayo zitashya sinzaza vuba ureba agatsima kawe ku ishyiga rihera ureba utuboga twawe ku mbehe rusate urazanywa umutero ntunywere inzoga uzanywe n'umujanga ntunywere amata kandi uzarya ibijumba ntundire imboga cyawe undindira izo fuku ureba ubuhiri bwawe usanganira ihene utara agaheto kawe ungire mu murimo jya kuharasira isandi za mariya uburo uratekera abana ntibarara ubusa utaho wa mugore w'ubuwiroye ute urambwiriza iyo uje nk'uwarwinjiyemo nzagukubita ugende nishakire undi terega wowe nawe ntubure ibyo uvuga urambwira iryo jambo nazo rufite rihamya ku nsenda utibereyeho aho warora nabi njye uko mbibona ni wowe ushobora gusohoka nka rusigaramo ubwo abandi miryango bakoraniye iwe turya mugore w'ingare wamujyanaga he tucyo umugabo wese ashakira umugore
ayimenya pe ko nagize imana yamungeza kwiya musubizi yavuka nayibona he ati ndi nganzwa ndi ngangare ndi kubitwa ntitake ya rukinga mubiri nitwaza ntutarabukene nge muco ncungura buzima Umugani w'umugore w'ingaruganza umugabo we